ahantu narindi nabagiyemo amezi abiri ndavuga nawe kugira ngo bazantungure ndare mu kiraro reka nze nkurebe uku nguku nyine kwenye navuze nawe kugira ngo nziheberaho umuturage nzihebera mwa leta. Kagarura Jean Damascene ni umusore w'imyaka 40 y'amavuko. Ni umuturage usanzwe wo mu kagari ka Nyabugogo mu murenge wa Kigali wo mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, ariko akaba yarakoze ibidasanzwe ngo nyuma yo gusharirirwa n'ubuzima ngakirukanwa n'umuvandimwe we babanaga. Ngo bitewe nuko yavugaga ko badahuje se. Mama wanjye yarapfuye nari kumwe na murumuna wanjye nyine yumvishije ahita yiyumva yuko ngo twari duhujwe n'ababyeyi kwenye ndi ikinyendaro nge uvuka he mu karere ka Nyarugenge turavukana mbese mu murenge wa Kigali. Uri mwene nde? Mwene ngero mpatse mama wawe nyirashangasha Terezi navutse nani kabiri ubu ngumva muri aka kazi kubera yuko nta wundi muntu mfite inyuma ajya gushaka uburyo nahiga ndi yo kuryo munsi ubu ndakavamo njya gushaka utugane priya two kujya gushaka mayo kurya nta kintu ngiye mba nifite ngiye yego ikintu nabasaba niyo bampa ako kazu nkakiberamo kagumya nkiberaho gutya ngo yabanje gushaka amafaranga y'ubukode ariko aje kubura ubukode ngo yanga kuba umuzigo kuri leta ndetse yanga no kuba umuzigo ku baturage ibyatumye ajya mu ishyamba rya leta riherereye mu mudugudu wa Kiruhura mu murenge wa Kigali abanza gushingamo akazu kameze nka burende ngo ubuyobozi buraza burahasenya niko gufata umwanzuro wo kwiyubakira inzu mu migano mu bushorishori bw'igiti aho kujya muri iyi nzu ndetse no kuyivamo yifashisha ikamba yaziritse muri iki giti rimufasha kuzamuka akagera mu buryamo bwe avuga ko amazemo igihe kingana n'amezi abiri. Mbese nanze kujya nirirwa ngendana igikapu umuntu aragenda mu nzu y'umuntu nimba mubwiye ngo tukodeshe wabura yo gukodesha akagusohora ara gukodesha akagusohora ahantu narindi nabagiyemo amezi abiri ndavuga nawe kugira ngo bazantungure ndare mu kiraro reka nze nkurebe uku nguku nyine kwenye navuze nawe kugira ngo nziheberaho umuturage nzihebera mwa leta. Hari udukurikiye kano ka mwanya ushobora kugira ngo wenda ufite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe? Oya ni njye ni tekinike yanjye y'ubwenge gusa. Wowe nta kibazo hari n'uwakwita umusazi bitewe babana n'ibyo ukora nuko atabizi. Ubu ntabwo ufite ubwoba bw'uko ubuyobozi bushobora kuza bukagusenyera ino nzu se? Naravuze ni n'ubundi nirushaka buzakora icyo bwumva gukora mbese nagira ngo umuturage niyo mwaba mwaranaturanye ntaguha inzu yiwe ngo cyangwa gucumbikira shwi. Ubu se iyo imvura iguye ntabwo wagira ubwoba ko inkuba ishobora kugukubitira muri kiriya giti ikakwica? Kareka nta by'inkuba ngerega nizere uwiteka nizere Imana ko numva gupfira mu kwizera no gukirira mu kwizera byose niki. N'ikibazo abaturage bavuga ko ibingibi bidakwiye mu mujyi wa Kigali kandi ubuzima nk'ubu budakwiriye umunyarwanda bagahera ko bamutabariza ngo kuko atanagiriwe nabi n'abagizi ba nabi ashobora gukubitwa n'inkuba mu gihe cy'imvura nabwo akaba yahatakariza ubuzima ngo leta ikaba yatabara uwapfuye kandi yakagombye kuba yatabara umuntu muzima. Leta yamuhaho kuba kuko kubaho urabona yuko ari ukubura uko agira kandi inzu zinaha zirahenze upfa rero kuyikodesha nta hantu ufite nta pfa nta ruguru ntago byemera nta n'akazi ugira turazifite impungenge uri kubona ko n'ubundi aba mu ishyamba imvura ishobora kugwa inkuba ikamukubita ashobora kuza nk'ikintu wenda inkuba igakubita n'igiti akaba yapfa ntagire n'umuntu ubimenye. Uyu muturage mu bigaragara urabona yuko ni umuntu ukiri muzima bavugaga ngo ni umusazi ariko ndabona ari umuntu ufite ubwenge buzima bunagaragara ni ukuvuga ngo icyo njye namusabira leta ni uko yamufasha akareka kuba mu giti nk'inyoni kuko nawe ni umunyarwanda. Sinumva yuko n'ahangaha yubatse atari mudugudu cyangwa mutwarasibwa ni ukuvuga ngo
ubuyobozi bwakabaye bureka kwirengagiza umuntu bukamufasha nk'umuturage wabo kuko uyu ni umuturage wabo kandi niyo yaba ari umusazi burya wamufata ukamujyana kwa muganga ukareka kumutererana ayo bintu birababaje urabona nka leta nyine ihora idutekerereza igihe cyose n'ubungubu yakagombye kureba ikibazo uyu muturage afite akaba yagira ikintu imufasha kuko nawe ni umunyarwanda nk'abandi bose kuba mu giti nk'inyoni urabona ni ikibazo gikomeye cyane ubungubu nk'iyi imvura iguye ubungubu ntabwo wavuga ngo arara mu buzima kuko kenshi bahora batubwira yuko inkuba zizirana n'ibiti cyane none wowe ahubwo yagiye kuba mu biti ni ukuvuga ngo igihe cyo namusabira leta ni uko yamuvuganira ikaba yareba ikintu mufasha Kagarura Jean Damascene akomeza avuga ko ngo kuramba ari ukuramuka ariyo mpamvu adaterwa impungenge no kwibera mu giti iboshye inyoni aya ni ibintu by'umushyitsi nateganya kuko ntabwo ndashyiraho sitari nibwo rega ndacyagakora neza ntabwo ndakuza dore ibi ngibi ni isakaro ndimo gushyira nta n'ubwo utekereza ko hari umugizi wa nabi wagusangamo ngo kuramba ni ukuramo Ku murongo wa telefone twavuganye na Ndekezi François Xavier umukozi w'umurenge wa Kigali ushinzwe kwakira ibibazo by'abaturage ndetse no kubikurikirana mu ijwi rye ahakana ko uyu muturage ataba muri kino giti nk'inyoni ubu rero ntabwo aba mu giti ahubwo habamo imitiba imitiba y'inzuki niho akorera ubworozi bwe bw'inzuki aho muri icyo giti uwitwa sosiyali na sedu arabarabi nyibwiriye neza nubwo nange ngiye yari koni yo makuru nyayo ntabwo yigeze yegera abayobozi ngo abe yagaragaza ikibazo cye hakwibazwa mu gihe umuturage we yivugira ko yibera muri iki giti mu rwego rwo kwanga kuba umuzigo kuri leta n'abaturage babashije kubaka inzu nyamara ubuyobozi bumureberera bwakagombye no kugira icyo bumufasha bwo bugashimangira ko icyo akora ari uko ahororera inzuki hakibazwa uwababeshya hagati y'ubuyobozi n'umuturage bikabihurizo rikomeye iki ni kimwe mu bimenyetso bigaragaza ko ubuyobozi budashobora kugira icyo bumufasha gusa ubwo uyu muturage arabatabaho nk'icyifuzo cy'abaturage bamutabariza tukaba tuzagaruka kuri iyi nkuru cyangwa se nimba ubuyobozi bushobora kuza kumusenyera agasembera adafite iyo yerekeza nabwo tukazabigarukaho mu makuru ya cata Dore kubwo twakoraga iyi nkuru ubuyobozi bwavugaga ko aribwo bagiye gushingura ibirenge byabo muri biro ngo babasha kujya kureba iki kibazo cy'uyu muturage BTN TV mu murenge wa Kigali ho mu karere ka Nyarugenge Ndindahiro Valence Papi On this part let's remain faithful in communicating the gospel Reka tube abantu bakore neza ishingano zo kumenyekanisha ubutumwa bwiza Iri huriro ry'ibihugu bya Afurika ry'amatorero y'abavandimwe rigamije gukwirakwiza ubutumwa bwiza ririmo kubera ku nshuro yaryo ya mbere mu Rwanda risanzwe riterana rimwe mu gihe cy'imyaka ine ahari ihuriro rizamara igihe kingana n'iminsi irindwi kuri ubu rikaba rigeze ku munsi waryo wa gatandatu bamwe mu bitabiriye iri huriro baganiriye natwe bagaruka ku musaruro baryitezeho nitwa Andre Bazirinyakamwe ndumu pastor naturutse mu gihugu cy'u Burundi twaje dufise ihangiro canke ibyishimo bikomeye kugira ngo tube hamwe n'abandi cane cane tuje inama ingene umurimo w'Imana woterije imbere dufashanije cane cane nkuko icivugo kiri nuko turiko turabije inama kugira ngo dushikire isi cane cane ya Afrika kugira ngo tubabwire ubutumwa bwiza kugira ngo bikunde bamenye Imana biciye kuri twebwe bayimenye ubwa mbere twarabongeye uko dufise ibiharuro bitari bike by'abataramenye Imana dutegerezwa gukora kugira ngo dushiremwo imbaraga canke nguvu niko tubyita mu rundi mugabo kugira ngo umurimo w'Imana tubwire dushobore gushikira abo bantu tubabwire ubutumwa bwiza bw'Imana cyane cyane bari gufocusinga wakoze Imana iya no kuba being creative kubera ko urubyiruko rukeneye ibintu bishya mu mana kubera ko n'iby'igiciro cyane tugereho ku influence urundi rubyiruko muri rusange ariko bagamije kubona ibintu bitandukanye kugira ngo bibashe kubakundisha Kristo Pastor Ngendahayo Juvenal umuvugizi w'itorero inkuru nziza mu Rwanda aragaruka kubitabiriye iri huriro conference iba buri myaka 4
rimwe mu myaka 4 ariko ikabira mu bihugu bitandukanye iyo ubushize muri 2017 yari yabereye muri Ethiopia Addis Abeba nubwo navuze ko ihuza kenshi bihugu bya Afrika ariko abahakinguye kuko harimo n'ibindi migabane harimo bihugu bya Amerika abanyaburayi abo muri Asia nabo muri Australia abo rero cyo tuba tugamije cyane cyane tugira intego buri gihe duhuye intego rero yo uyu mwaka iravuga ngo ijambo ry'Imana indorerwamo turebera misi aha kandi ashimira ubuyobozi bukuru bw'igihugu bwabatekerezeho rino huriro rikabera ku butaka bw'u Rwanda gato mbanze nshimire ubuyobozi bw'igihugu cyacu mu gihe twabamenyeshaga yuko tufite iki giterane iyi conference nako bagerageje kutugira inama ari ikigo cy'igihugu cy'iterambere ari ikigo gishinzwe gutegura ibiterane by'igihugu twabanye nabo ndetse twamenyesheje n'izindi nzego ari iz'umujyi wa Kigali ari police ari inzego zose twarazimenyesheje hose bagiye batuba hafi na nubu ngubu mwabonye yuko bavuye hano kudusura rero icyo twigira kuri iki giterane cyane cyane cyangwa irihuriro ryacu bwe irihuriro nuko iyo duhuye twungurana inama n'ibitekerezo kubijyanye turamenyana mbere na mbere noneho tugahana n'inararibonye mu bihugu ubu ngo buri mugoroba buri umuntu wese uhagarariye igihugu atanga raporo yuko umurimo wifashe mu bihugu byabo noneho tukagenda twigiranaho inararibonye ikindi kandi mwumva ko dufite nabandi babaturutse hirya no hino harimo imiryango itandukanye ya Gikristo ku rwego rw'isi nayo iteraniye aha ngaha ihagarariwe ku munsi waryo wa gatanu rino huriro abaryitabiriye basuye urwibutso rwa Kigali rushyinguyemo inzira karengane za jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu 1994 bakirwa n'abakozi b'urwibutso babanza kubasobanurira amateka yaranze u Rwanda rwarugejeje kuri jenoside yakorewe abatutsi abasaga miliyoni bakicwa mu gihe kitarenze iminsi ijana ubundi bazengurutswa ibice bigize runo rwibutso Pasteri Ngendahayo Juvenal umuvugizi w'itorero inkuru nziza yagarutse ku bijyanye n'akamaro ko kuba abashyitsi nk'aba babatembereza kuri uru rwibutso bakamenya amateka yaranze u Rwanda hari aho abanyarwanda bagiye bahungira hirya no hino hari abantu bumva amakuru ku mbuga nkoranyambaga ku maradiyo hirya no hino cyangwa se ayo makuru akaba atandukanye rimwe na rimwe ugasanga nk'uko umwe yabivugaga ngo abantu baricanye ariko iyo abantu baje bagakurikira bakiyumvira barasanga yuko ari bwicanye bubabaje bwakorewe abatutsi mu 1994 b'inzira karengane kugeza ubu rero abantu barimo barabyumva baranabireba noneho barabyirebera ku buryo no mu bihugu by'iwabo bashobora no gusobanura neza abayobozi babo kugira ngo byibura abantu bumve neza icyabaye kandi bavane misomo ryo kugira ngo nabo ubwabo babyirinde ndetse no gukomeza kurushaho gusobanura neza amateka y'u Rwanda uko bayabonye David Smith umuyobozi w'itorero inkuru nziza ku rwego rw'isi avuga ko yishimiye gukandagira mu gihugu cy'u Rwanda ku nshuro ye ya mbere. My name is David Smith and I'm representing IBCM Network at the Pan African Conference. This is my first time to Rwanda and I really have enjoyed being in Kigali and seeing the different places. Nitwa David Smith. Inshuro ya mbere ngeze mu Rwanda. Nishimiye Kigali nabwo ko ari ahantu heza ku isi. Nakababaro n'amakuba yagwirikiremwa muntu kubyabaye hano. Natembereye hose ntabwo wakwiyumvisha ko umuntu yakwanga undi kugeza kuri uru rwego ni gute umuntu yanga undi nta gutekereza ariko iyo ugana ku musozo ubushaka u Rwanda rwagize kugera ku mahoro n'ubumwe n'ubwiyunge nakababura n'amakuba yagwirikiremwa muntu kubyabaye hano natembereye hose ntabwo wakwiyumvisha ko umuntu yakwanga undi kugera kuri uru rwego ni gute umuntu yanga undi nta gutekereza ariko iyo ugana ku musozo ubushaka u Rwanda rwagize kugera ku mahoro n'ubumwe n'ubwiyunge nk'umukristo reka mvuge ko Kristo ari uhindura imitima y'abantu kuva ku kwangana no gukundana kugeza ku kwiyunga ibyo ubona hano ni byo u Rwanda rwanyuzemo mu kahise nasuye nanone Kambodiya henda kugira amateka amwe na hano ntekereza ko abakristo bagomba kugaruka kuri Kristo bakabana neza nk'uko inkuru nziza ya Kristo ibivuga mu gukundana no kurinda ubuzima bw'abandi mu by'ukuri bikwereka ko umuntu abaho mu gihe adafite Kristo muri we n'ubuntu bw'Imana buhindura gukundana nta kwangana hagati yacu ubutumwa n'uko abakristo babanda Kristo haba mu Rwanda ndetse n'ahandi hose ku isi and the Christian should realize that there's an urgent message to transform not only Rwanda but the rest of the world with the message of Christ so that this doesn't happen again. Igiterane nk'iki ku rwego rw'isi biteganyijwe ko kizongera kuba muri 2013 mu kwezi kwa gatandatu aho kizabera muri Marisi BTN TV mu mugi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.